Bizaba neza, iturize mama. Ndatuza gute? Ndatuza gute? Reba, Wa araza mwana. Yasinze akadukubita, kandi nta n'ifunguro yaduhaye. Ubu koko pasi, iturize, iturize, bizakunda, iturize, iturize mama, mama, iturize. Agahinda ni kabi. Reka Mama, nkubwire. iturize, mama. Reka nkubwire wa mwana we, ntuzabe nka so. Reka nkubwize ukuri, papa wawe ni ukuri kumena none. Reba nk'ubu ngubu yagiye nta kintu asize cyo kurya. Ubu ngubu araza yasinze, ariko naribi. Reka nze ndebe ukuntu nkweranje. No. Nabibonye rero. Njye ntibagiwe nyine uri ubaye shira. Ese papa wari uriye? Njye nakubyaye. Mama yahise yahogoye, kumbe wari uri hano. Njye nakubyaye wacana. Urakabyagiza amanuza, ubundi se wari uri he? Ati mukuzimu, njyewe muri icupa niwe mugore wanjye. Umva cyakinisha. Noneho tuza, oh, aya nakubyaye sha. Unywa inzoga yewe ugasiga urugo, umugore wawe bakamuruga. Ese mama ari he? Asha. Hey, mbwira. Niba ibyo uvuga ari byo, njye narakubyaye, dutahe. Iki? Dutahe, dutahe. Tujye. Uri kubaho nakubyaye. Ntabwo ndi kumva, urakabyagiza inuza, wambyariye muri wese ijyanye. Ariko ibyo nabyo bisigaye bizarasaze. Mama, mama. Aya manywa y'isi njye wayacupa. Kandi ubu wasanga mama inzara yamwishe yahogoye. Jewe icupa ni umugore wanjye. Ariko ibyo nabyo bisigaye bisuzugura. Ati harya sha, narakubyaye, bakwita nde? Banyita ntuzi. Nawe wibagiwe izina ryawe. Banyita ntuzi wo kwa ntuzi. Ubu wasanga utumira twahobobye yabuze icyo arya, nawe uri mu mayoga. Noneho rero kajya mu kuzimu washyana, dutahe. Niba uzivuga ngo dufite iyo dutaha, njyewe nageze no mu rugo. Ati njye ndi Mana, reka nkubwire, urumva, Mana ya Isaka na Yakobo, uyu munsi ugaragare umare icyaka. None wari uri kuvuga ngo njye nawe turavukana, bro. Jye naherutse musiga mu rugo. Salama, bro. Noneho mbaye na boro boronze, urimo uraronga ibirayi hano. Mbanze mubaze, mbanze umbwire. Ese ubundi mbanze mubaze yewe. Ashizemo, ashizemo, none nta n'isigara afite. Ubundi ucumbye mu yihe? Ni Gatera. akawunga, ni ibigori? Akabito ufite. Tugende dutahe. Tutahe. Dutahe. Njye nawe, njye twavuye mu nzira imwe. Sinzi ahantu uvuye kunywera. Kanywa ikiyoho. Ntago urakanywa muhazi wa masewe, ntuze kumbwira iryo jambo. Utamenyera, njye nakujidura man. Aho nkwereye simazi, nanjye aho nanywereye ntuhazi. Tugende tujye kureba mu rugo uko bimeze. Madamu wanje, gacupa kanjye. Tugende se ku manywa. Mama nyoko. Cyakirije. Uko cyabaye ariko njyewe ngiye madra, ntabwo ndagera mu rugo. Rero kamubwire mwana wa, dutahe. Bakundanye urukundo rubabaza. Cheers, cheers, ohesha kwakena kungera kubyara. Ariko mama, uyu ni papa koko. Iki ni ikibazo cyane. Njyewe mu papa yirirwa anywa inzoga, njyewe ntabwo nabyemera. Ariko burya ibi ni ibiki koko uri gufata? Ibi bintu muba mureba nawe. Uretse banze mbabwire, ari mwana wa undi, ari njyewe, ari nawe, ninde musinzi nyawe? Ni wowe musinzi. Ni wowe, ni wowe papa, ni wowe. Reba mba nabwiriwe, inzara yanyishe, ariko wowe wiriwe unywa Si inzoga. ibyo byose se? Ese akayaga. Mureke. Tuza. Uyu mushiki wanjye ntabwo yariye. Ntabwo nariye, ntabwo wari muri inzoga, ariko njye nariye inda yanjye yo nayo yagiyemo niyi. Ubundi iyi mihini ugendana. Iki kizaza. Reba na biriya bishyimbo mwagurishije. Noneho njyewe mwitonze mbaze umwana Umva wanjye. viye, viye. Viye. Viye? Umva viye. Wowe warambyaye ngo unyite viye. Viye, ntabwo aribyo nakubwira. Wowe urafashe amafaranga uyajyanye mu nzoga, aya mituweli urayajyanye, ibishyimbo urabijyanye, umuceri, ibitinde gasana. Mahirwe Umugore. yanjye ariko ryaje ubona ryagiye. Reba mama na mushiki wanjye baba. Amacupa, amashushu be na Ishushu. umugore wanjye bebe. Ntabwo kugize umunsi. Nawe se bakugize umusinzi, wowe se batubyaye mu ndimi, none wowe uri gusinda. Mushiki Ninde wanjye. wakwigishije kunywa inzoga? Ni ntuzi. Ninde? Ni wa muhungu. Ibiki? Ariko njyewe mwitonze, njyewe mbanze mbajije ibyo nibyo. Niyo mpamvu mbona mwazanye imbaraga za kubona. Ari njyewe umva mwana, ari njyewe, ari nawe, ninde wasinze? Njyewe nkora kutumanye. Ntabwo nuko kuma ntabwo. Izi tekinike urazizi. Uzeye kuzana na tekinike. Ujye no kurwana, ujye kurwana. Ubundi reka nkubwire aho kugira ngo Umva rero nkubwire, mugore wanjye, njyewe nanjye nkubwire. Mama, ntabwo ngewe warwana njyenyine, ndakura ntabwo uri papa wanjye wowe. Reka njyewe mbaze umusaza wanjye. Nta kuntu waba papa wanjye ntabwirirwa. Nindamuguriye ngo nanjye narashatse. Nyine buretse mbaze nkubwire. Noneho niba njye nawe ngiye kubaza iki kirishi. Gihorere, gihorere, n'ubundi nibyo biba byagendanye. Wakirishi wa kane kangahe? Wagira ngo nagutumye kwiga wakiyaza. Gatandatu. Ako ni gatandatu aho berekeye. Ni gatandatu. Umva cya kirishi. Umuntu muzima kandi ni gatandatu, reba neza. Mwaretse akambaza. Aka ni kangahe? Mwaretse. Rero nkubwire, njye naribyaye usha mwana wanjye, ubundi wa mugore wundi. Ese wari ugiye kumbaza ibiki gihe? Ako se mundi papa, ibishyimbo mwabigurishije hehe? Wari ugiye kumbaza ibiki? Intege. Ibisaba kugize akavizi, dore uko rwazana hano. We nakwibwira, we nzakwiyicira, ubundi sowe tuzaserera. Ubundi ryerekana rero nanjye nkubaza, urambwiye ngo narijye nawe ninde wasinze? Reka none noneho ngiye kukubaza ikintu kugira ngo turicana. Kugira ngo Umugore babone wanjye, njye ndi kugira ngo babone ko Wiza kunyishongora umbwira gutya. Kugira ngo Nanjye kwimbere ntabwo ukiri papa wanjye. Mana yanjye, we nakwibwira, we nzaguha umuhini. Kugira ngo babone ko yewe ndi umwana afite imyaka. Ngiye kugira intego. Abantu barimo baravuga ngo ningo nasinze. Reka nkubaze, hari umwana w'imyaka 15 unywa inzoga? Reka Wasinze. Ntabwo wasinze. Gasinda amazi. Reka nkubwire. None se mama, reka nkubwire, papa arimo aravuga ngo nasinze, kandi jyewe ndi umwana w'imyaka 12, sibyo? Jyewe namusanze ahantu arambwira ati: "Mwana we, akira nkusomye." Ubwo wasomye nyeya cyangwa wasomye nk'uri gusinda? Ese niba nasoma intebe nari kubura gusoma inzoga? Niwe mugore. Noneho Njye mbi ikibazo cy'uyu mwana. Munyumve, noneho amaye somye mitazinda. Rero ikintu cyaje kuze biza duhura nawe atashye yatsinze, nanjye nasinze, sibyo? Ariko ubundi mureke mubaze, ufite imyaka ingahe? 12. Wese turangana, wowe njyewe nawe tungana. Numva ko wasinze ungana na mushiki wawe. Njyewe turangana. None se ko papa ari wampaye inzoga, kari wampaye inzoga, nari kubigenza gute? Nari kubigenza gute? Reka nkubwire, we nzakwica. None arimo aravuga Mwana wanjye, ndebe wacyakirishi gusa. Arimo aravuga ngo ni jyewe wasinze. Papa, njyewe nkwibariza ikibazo, numve uwasinze n'utasinze. Gatanu. Ubundi papa, uri kumbona? Arakanura. Ntihore se nakubona. Gatanu uteranyijeho karindwi ni kangahe? 49. Gatanu uteranyijeho karindwi ni kangahe? Ni kangahe? Ariko mwana wa, urumva harimo ijwi ry'umugore wanjye, twageze mu rugo. Ni kangahe? Ni kangahe? Cyakirishi nacyo. Ni kangahe? Kuvuga. Kangahe? 40. 49. Batakirije 30. Izabiyikira, izabiyikira. Puma, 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 mudari mwana mabyini. Se umva, mbega kubyara nabi ukanashaka nabi, byose birasa. N'ubundi muratinda mugaruke. Muragaruka. Mana, ubu nzabigenza nte wa mwana we? Reba n'ubu ngubu na bya bishyimbo nari ngiye gushyiraho Yesu we, bya bishyimbo babishoye mama. Reba n'ibishyimbo by'inkumbagari. Imana ibirimo. Bwana jewe ndaza gushyira n'inzoga hano, wowe ujye uza uyikurure. Comedy. Wowe no ngo ntirayifite. Ukuntu no comedy iri burangire, ugiye kuvuga ibyo ngibyo uvuga ati njye nta n'umwe ungarukira aha, ihite mpaguruka. N'ubu ngiye gusingira inzoga mpamura yinya. Iriya ni shuti man. Ni shuti ye mbajyanye Oya, mu tuntu isubizeyo, iriya ni tw'ubwenge. shuti. Ntaby'ubwenge mani birangire Narashyira kare. n'icupa hano, wowe urisingire. Ntabwo akavuni kazagaragara. Oya, impamvu buriya nuko turi muri izi karitsiye, buriya nayibona. Muri tegura. Uraza dukiniye ibiryo twatetse yopopopo n'abakecuru. Oya, azayumve amajwi arimo. Yarayibonye harimo Hari n'ise. hagarara hano mani, Muri mutangire tegura. mutangire mutangire mani. Batamu. Mujye mu kazi. Muri tegura. Yes, wumva.